Ikindi nshaka kugira ngo by'akarusho bikomeye cyane, niba hari umuntu wo hirya no hino wo mu diaspora, hakaba n'undi wundi wo mu gihugu cyacu akaba azamufasha, ndashaka kugira ngo amugurire igaraje y'amenyo, nako amenyo, kuko amenyo ntayarimo na Wese ntayakeneye. Wasurisi. Iri ntabwo ari ryo. Muramwereke. Njye ntabwo namwereka. Utamwereka ubwo buvumo. Wowe ndagusabira amenyo ukatashaka kuzana imikino. Bakubwira ko ari komedi. Nakubwiye ngo umufashe agure amenyo, kuko hari ikintu bita prothèse. Ziriya prothèse ziba ahantu mu mujyi bajyaga batugurisha amenyo, nuko yajyaga agenda akameneka, warya igufa akameneka, nangwa se waseka gutya bigakomanganya akameneka. Bayagura kuri La Prodenta. Noneho ndasaba ko mumufasha tukagana Kanombe, asigaye bakamuha amenyo. Amenyo maze kubabwira ko mu kanwa ni ubuvumo, ni ukugura amenyo yose, ibijigo, ay'imbere, ama incisive, amakanine, byose mukabyaramo n'amamoreri rwose mugerageze. Amakanine karaka ntabyo nzi. Nka ya yindi mbwa songoye aya ngaya. Turebe nawe urayafite? Wapi, yaragiye. Yaragurutse. Umusatsi. Oyo warampenze. Reka sha. 10,000. 10. Iminwa. Turacyagenda. Iminwa isize irangi ntabwo ari siraje. Isize irangi ntabwo ari siraje. Siraje. Iminwa nangahe? Iminwa yo ni 3,000. 3. Umukandara. Uyu nawe urahenze. Urahenze byataye. Uyu ni 4,000 nawe. Ubwo uhagaze inoti yangahe mu cyarimwe? Ubwo uhagaze angahe icyarimwe? Umuki? Uhagaze amafaranga. Amafaranga. Yabare wowe uramutondagira na yabare. None ntasengero wambaye. Niko ntasengero wambaye. Urambaza wowe utari gukora ku mabere wowe. Isutiye ntayo wambaye. Ntabwo ari gukora ku mabere. Igura angahe? Igura angahe? Isutiye se. Sinayirimo. Irimo. Irimo. Ibyo bine. Turacyakomeza. Amasogisi ntayo. Amasogisi ni 2,000. Ahaha, ndacyakomeza. Ikariso. Nonse nigurwa bayigwaye. Ikariso yangahe? Yangahe? Y'ibihumbi bingahera 5. Bingahe se ni yanjye? Ni 5. Okay. Murumva ko umuntu ahenze ntabwo yambara ikariso yangahe? Njye nambaye ya 3. Nuvuga ngo ntabwo ameze nka ni boxer na boxer. Noneho nukuvuga ngo kugira ngo twari wa gatatu. Ngiye byo nakoresha ndabizi. Wakoresha iki? Ndabizi nanjye ndi muganga. Urambisha ndabivuga. Hari aha baravuge. Buretse abivuge. Hari sterila yaha. Hari urushinge tiko n'urwaha ku kibuno kap. None ntabwo ari materi ishinge ahantu henshi. Tiko tiko bakaguhaye amezi 6. Ngiye ntaho baruneye. Wafashe akamezi angahe? Hasi undi urabimbariza iki? Abuze kanyombya ko cyayo. Asha gutera gatatu. Ari ibanga ryanjye. Niba ari ibanga ryanjye nushaka kubyara wa gatatu n'uwa kane nawe udashoboye kurera bagerekeranye bagusumbe ntacyo bimbwiye. Ndakugira inama, ndashaka kugira inama. Ubwo rero icecekere rero genda gake. Sawa. Reka ngende ndyamisha. Abwo nje kumbwira kwibasewe nawe utumwa. Reka ngende ndyamisha amabanga amabinga yanjye nako n'amabanga yanjye. Yes, nizera ko mumeze fresh sana, mumeze neza mwamudukurikiye muri mu bice bitandukanye. Hirya no hino ku isi tubasuhuza kandi tubaha ikaze wowe ukurikira none umunsi ku wundi, wowe wakoze subscribe ndagushimira, nawe utarayikora uyikore tuye tubana 5 kuri 5. Nyina mbogo meze neza? Meze bo. Aki intebe si ndende cyane ubu? Iyi ntebe si? Nta riba ariko nta kintu ntwaye. Kwa ko amaguru atagera hasi se? Oya na gutya nta kibazo. Muzeze kumwe narimo guseka. Uzi ukuntu ampinga, ubu ntabwo uramwumva buretse. Reka meze neza n'amahoro. Habari gani? Habari, turi kumwe n'ibiremwa muntu. Uko biri kose ngira ngo wigeze kumbwira ngo umwaka mushya ahubwo uvuga uti Pasika nziza, umwaka wararangiye. Kubera ko namuheruka umwaka ushize namwifuriza umwaka mushya. Ntabwo ari umwaka mushya umwifuriza rero, ni umwaka umwifurije umwaka washize. Ariko utaherukana n'umuntu wamuganirwa muhati umwaka mushya. Ariko ibyo uvuze nibyo. Iki kiremwa cy'abandi. Azi gukomeza kugaruka ku kiremwa. Ni jyawe kiremwa se? Nagura ikiremwa muntu se. Gaho. Umaze kumusosereza. Reka mbaze. Tujye impaka nyazo. Ngiye mbashaka kubwira ko ni iminsi myinshi tutabonana, duherukana ahantu turi gukora X large, nabwo urumva ko bariya ntabwo nyikora nabo nsigaye narabaye. Ariko ko nicyo gihe duherukana icyubahiro nibuze nkareba level ndimo, ariko niho duherukanira. None ukaba utangiye kuvuga ngo umwaka mushya, noneho ikose ukatangira kujya impaka ngo nabwo uri kiremwa muntu. Ndabizi ndi kiremwa muntu, urumva kucya bikwibutsa. Ariko se nimba umuntu yibagiwe ahubwo uvuga uti kiremwa muntu, ariko ngo iki kiremwa se Gusa urumva bwo nta kwibaza ibyo ari byo. None se mvuga ngo ariko bongera ikiremwa muntu. Tuzaye tugimakanya. None mvuga ni aka karemwa muntu. Oya wabonutse. Oya. None reka nongere mbihindure. None kushaka uwanga ibyiza ugafata ibi. None ngiye kuba aka karemwa kantu. Oya. None uzashaka. Noneho noneho ikiremwa muntu akaremwa ikiremwa muntu nakaremwa kantu. Reba ibyo nakwita. Ubu mpobeje ubu ngize akantu. Kandi umuntu nge ndi ikiremwa muntu. Uri ikiremwa muntu. Ndi n'umuntu aho. Noneho. Nese uraga ari umuntu we kucyo. None uri umuntu nkanjye. Ndi umuntu nkawe. Ndi umuntu nkawe nyine kuko dufite imibiri mingi. Umubiri wanjye ni nk'uwawe. None. None se umubiri wawe se ukozwe mu cyuma. Ariko muzi kwiresheje kabisa. Ahandi aho niho ngeze. Niho ngeze. Reka nkubwire. Nyagasani aho niho ngeze. Ndemera ko ndi ikiremwa muntu. Ndamubwiye ko ari ikiremwa muntu arabyanga. Uri ikiremwa kantu noneho. Oya ndi ikiremwa muntu. Wewe wavuze ngo wakiremwa ntiwongera ikiremwa muntu. Nibyo rero nibajije. Akakubwiye ngo uri umuntu nkawe urabihakana. Ahubwo uri ikiremwa uteye ubwoba. No nanjye reka nkwibarize. Kuri kwawe ntabwo ndi umuntu nkawe. Reka nkurye urwanda kutava amaraso. Niba ufite litiro zinga z'amaraso ntabwo ufite litiro nk'izanjye nyiramo. Ayanjye yava ntabwo yashiramo. Wowe na Nyirambogo mutandukaniye kuki? Ibibazo ugasanga iri ni garaje afite nawe ni iki? Oya kanywere. Niba ari amagaraje, igaraje yo ni nini cyane. Ariko iryanjye ni. Turatandukanye rero. Burya abantu baratandukanye. Umuntu ntabwo ameze nk'undi. Nibi n'ubwonko bw'umuntu ntabwo bumeze nk'ubwundi. N'ibitekerezo ntabwo ari kimwe. N'ingendo ntabwo ari imwe. No kureba ntabwo ari kimwe kuko uri kureba nka kamere yo ngenda reba hari nk'isha. Ngo ndi kureba nka kamere. Umva. Uyu nguyu kamere Kanyombya ukitwa nyina w'imbogo uri imbogo. Ngo kamere yo ni iki? Kamere yo ni uruvu. No so witwa Kanyombya uri inyombya. Sibyo sinakubwiraga. Ubwo se bitandukaniye abazi. Na bitandukanye. Niho bavuga ko ibintu byose biratandukanye n'abantu baratandukanye. Ye nkunda umuntu mbaza nkamusubiza uramanira ngo ko ndi nyina w'imbogo ngo ndi imbogo. Ese kuri Kanyombya uri inyombya. Yego. Ariko ugira amagambo menshi ubwo ngo niyo mpamvu wenda ubwo waba uri. Voilà wabimenye. Vuga amagambo menshi nk'ayiki nk'ayinyombya. Aricyo gituma abaskuti bavuze ati aho kugira ngo uyu muntu tumurebe gutya tugomba kumwita Kanyombya tukamuha icyo bita totem. Yego. Muri inyombya. Wowe byaturutse he? Njyewe se? Njyewe byaturutse ku mboga ariko nubwo ntari imbogo ariko rero buriya aha rekera aho dutegereje amahembe yawe. Ntabwo urayafite tutabizi. Ariko Kanyombya yambaye neza wowe wabonye atetse agashanete gashati ka fresh cyane. Ariko uziko aribwo bwa mbere mbonye Kanyombya yambaye ishanete. Ariko uboneka nkwibariza ubundi. Izo rinete sera. Ushaka kugira ngo nambare ibikwambara do. Kanyombya yambaye neza cyakora. Na congo. Nanga ni zahabu. None zahabu. Uziko kera abantu bari bazi ko. Ni zahabu. None. Ariko uziko yambaye zahabu koko. Itegereze neza. Irasa n'ishati yambaye. Ariko kera abantu bari bazi ko Kanyombya. Ni isaha. Nayo ni kimwe. Abantu kera bari bazi ko yambaye amazahabu gusa. Kanyombya kera abantu bari bazi ko ari umugabo wawe. Oya. Kanyombya nanga ari umugabo wawe. Ntabwo wamwemera? Ahubwo se we yanyemera. Reba ukuntu ari kundeba, uvuga ukuri nicyo kintu uvuga amagambo y'ukuri. Imana ikongera umugisha, ikongera uko umeze, iguteranye n'abantu bose bashaka kugira ngo bakurongore utabishaka. Njyewe ntabwo mbishaka rwose. Ntabwo ukora iki Kanyombya kitamwemera? Ntabwo ushobora kurongora umuntu nawe urabizi. Ngo kubera ndeshya gutya. Ubuse urareba ugasanga meze nka ya mashini iterura ibitaka. Ariko rero Kanyombya reka nkwereke. Wenda ikintu yavuga. Urareba ugasanga ameze nka jetiri. Ntabwo ameze nka ya mashini iterura ibitaka. Ubu naguterura n'abakurongora nabo barabitsinze. Reka nkubwire ikintu kimwe. Wenda ngo n'abakurongora ngo ntabwo. Ni imashini. Oya ibyo byo kurongora bibe. Ntiwarongowe. Ibyo byo kurongora. Ntiwarongowe. Ndashaka ukuri kwawe. None sibyo ngibyo birakurira. Ntiwabyaye. Ibyo tubivemo. Wabyaye utarongowe. Ibyo tubivemo. Nese wabyara utarongowe nyine. Muri piscine. Nkunda kuvuga ukuri rero. Imana yongera ikongera iki indi migisha. Oya imba ubwire Kanyombya. Wenda ikintu nabona cyo uvuga ngo wenda niyo nabandi ntago twabana n'ibiki n'ibiki wanshaka. Ngo ntago tumeze kimwe. Ariko twese dufite inyinya. Acyase ni nyakore igihanga kiri. Ni igihanga. Tubyita inyinya. Muhuriye ku nyinya. Ikindi kintu muhuriyeho. Shimye ko soma umugore wanjye. Ubuse nawe usoma umugabo wawe ra? Ibyo birakureba se? Birandeba kubera ko njye maze kubwiza ukuri. Turashaka kuvuga ukuri. Tuvuga ukuri abatwumva kuri None TV. Bavuga ati ni iby'ukuri nyina wambaye aravuga ukuri na Kanyombya aravuga ukuri. Yego. Ibyo ntabwo bikureba. Afite umugabo se? Aramufite. Nose yabyara namugabo. Nawe ngo byara. Yawe maze ngufite abana bangahe? Ahubwo umugabo aracyamuhata. Kanyombya mfite abana babiri. None wa mugabo kandi wana n'umugabo none se ubu ngubu ibyo ngibyo bije gute bije kubera ko ari ukuri ndashaka ukuri bije kubera ko ari ukuri kuko Nyinawambo afite abana babiri nibyo ubihakana abihakana uvuga ko n'abana agira rero ariko mbona mucudikanye cyane bana mwagize mukora ibintu Kanyombya ibintu bimeze bite dukora ibintu bibi ibintu byiza ariko isaka ngo ntago tsuye dukora ibintu bibi cyangwa ibyiza ntago usobanura Nyinawambogo kandi ari wowe bivuze kandi wowe sokana rero ntabyo twize dukora ibikize ndakora ibintu ntazi nyine we yarakubajije ngo ntabwo mwize mukora ibintu bibaza ubikubajije hari ibintu hari imifuka y'ibintu hari mbese wowe wakanye ibiki mutakoze njyewe nakanye ko nta bintu bibi twize dukora yego ibibi ni ibihe bisa bite bisabite ni ibidakorwa nyine ibidakorwa nzi ko ari amazina ntoki irangi n'iki kindi ubwo we abashaka kuvuga ko gukora mu biryo bishyushye abashaka kuvuga ko wenda nawe naraguhaye ibintu ariko ibyo birozi byawe uzabijyanira abandi ntabwo nabyemera ibyo bintu kubanza ari ibirozi ubanza ari ibintu byihishe ahantu ntazi bidasobanutse ariko yabyemeye wamuha reka ntabwo nabifata ntabwo nafata kandi abikwibwire nawe ko atabifata ye ntabwo nafata ibintu bibi ibintu bibi ntabwo nabifata ntabwo yabifata ibintu bise n'amandazi n'amacapati ni ariko ubundi ako nkuko nashobora kurya ibishyimbo bya gaze cyakora Kanyombya kamubaza wowe warya ibishyimbo bya gaze ipantaro niyo muri Amerika wabimenye ipantaro ko ari nziza urayishaka se yawe Nyinawambogo ngira ngo aragukunda mbayimuhaye kubera yambaye ipantaro nari ngiye no kumuha amafaranga nari ngiye kuyiguha ni ukwitagukwira aya ntabwo yankwira bayigabanyije cyakora nayikubamo kabiri nkunda kuvuga ukuri abandi rero bararindagiye bavuga babeshya babeshya kuri Kanyombya w'umusingiza ngo ipantaro niyo muri Amerika ipantaro yo mu Biryogo niyo muri Amerika niyo mu Biryogo bagira amapantaro ameze gutya aya niyo muri Amerika ubundi hari umucuti wanjye ni nawe Nyinawambogo nawe ni umusimu waba yanatebeje none ubona ko iyi nkweto wambaye wayigusanga Nyinawambogo inkweto nambaye nayiguze 20,000. Nose urabona Nyinawambogo anuka nka ba bandi bafite agawibo. Ni umunyeshuri. Iyi pantaro wayiguze angahe? Iyi pantaro nayiguze 15 cyakora. Yego kuri 35. Kano gapira? Agapira nakaguze 4,000. 4. Umusatsi. Umusatsi. Oyo warampenze. Reka sha. 10,000. 10. Iminwa. Turacyagenda iminwa isize irangi ntabwo ari siraje isize irangi ntabwo ari siraje iminwa yo nangahe iminwa yo ni 3,000 3 umukandara uyu nawe urahenze byataye uyu ni 4,000 nawe ubwo uhagaze inoti yangahe mu cyarimwe ubwo uhagaze angahe icyarimwe umuki uhagaze amafaranga amafaranga yabare wowe uramutondagira na yabare none nta sengeri wambaye niko nta sengeri wambaye urambaza wowe utakora ku mabere isutiye ntayo wambaye ntabwo ari gukora ku mabere igura ngahe igura ngahe isutiye nayirimo irimo irimo ibyo 4 turacyakomeza amasogisi ntayo amasogisi ni 2,000 ahaha ndacyakomeza ikariso nonse nigurwa bayigwaye ikariso yangahe yangahe y'ibihumbi bingahera 5 bingahe se niyanjye ni 5 okay murumva ko umuntu ahenze ntabwo yambara yambaye ikariso yangahe njye nambaye ya 3 nuvuga ngo ntabwo ameze nka ni boxer na boxer noneho nukuvuga ngo Nyinawambogo avugisha ukuri ntabwo ameze nka babandi banukira inzira batakaraba batoga ukajya kubona umuntu afite imbyiro hano umuntu uza mu ijosi wajya kureba ugasanga afite icyapa kimeze nk'imbyiro zumye ukajya ngo imvura yaraguye icyondo kikuma abo bantu murabazi mbavuze hari n'undi nawe anukaga uyu mu nkweto simuvuze nzamuvuga Akanyombya basa neza ese ubundi baba babumvise baranukira igihe turi kumwe mu yakuyemo inkweto se igihe turi kumwe mu kiganiro yakuyemo inkweto urabyumva ayayaya inkweto zawe ziba zihumeka nabi inkweto se bajya bazikuramo se ariko Nyinawambogo bayikuyemo inkweto yabihumura neza afite isuku njyewe reba n'amasisi nambaye mariko wayabonye ni white wayabonye uzi ko ari white ni white none se bibiri Nyinawambogo basa neza kabisa hari ikintu wibagiwe hari ikintu bita mu cyongereza earring ni amaherena aya ngaya urareba se mu gituza niwe wambara amaherena ishanete nayibagiwe ufite n'agashanete ikindi abazi ko bashobora gufasha abantu kugira ngo umuntu agire icyo yigezaho dore ko hirya no hino basigaye bavuga ati turakurikirana TV none TV niba muyikurikira mugakora subscribe mugakora share mugakora link. Mumara gukora like hanyuma mugakora na comment. Ahasigaye nyina wambogo ndashaka kugira ngo utange nimero kabyarawe. Zitange niba Patrick atari umujura nka babandi bandi. Kuko hari abanyamakuru babajura. Utanga nimero bagashyiraho izabo bamara gufara bazana imfashanyo bakakubwira. Ndashaka kugira ngo bagufashe. Imfashanyo ndayivuga nyuma. 078 13 13 058 058 78. Zisubiremo kanyuma atakuvugiramo. 078 13 058 78. Ni abagabo bajya baca bakagutereta. Nizo neza ariko rero ikibazo mfite mu bantu bose ahantu hose nagiye ntanga nimero nta n'umuntu uranyoreza n'ibihumbi barayarya. Ndayikora. Uzabaze icya kintu n'abagutereta se. Nta nimero nshaka bazajya banazira. Uzabaze icya gihungu kirayarya. N'abagutereta se. N'abagutereta nibura. Oya icya gihungu kanyo. Cya kindi kirayarya. Ugira nimero amara kugira nimero kikagenda kikasaba amafaranga cyamara kuyasaba yakigeraho kuri nimero cyashyizeho kikayamira kigakomeza mugakorana kandi cyarakumiza. Na Patrick niwe ari ko ameze rero. Niba kuri ko Patrick ameze ntakore editing y'amagambo yohereze nzayikurikirana. Nivuga ngo rero icyo nasaba kugira ngo bagufashe rero kuri izo nimero 078 13 13 05 878. Hari business ufite mu mutwe wumva wakora ubonye ubushobozi? Oya ndamusabira ubwo bushobozi iyo mfashanyo kugira ngo iyo muri Amerika inkweto. Ako ngere si byo wakoraga? N'ubundi icyo gikora. N'ubundi si. Noneho bamweje ududu. Na twagurise kumuntu agiye gutya. Ucuruza y'abantu bajye basa no kubase. Niba nawe uzanjya uvuga nceceke. Azakurya se muzagabana wowe? Yani bazamuha se. Reka kanyo banza uvuga ariko. Reka kanyo banza uvuga. Iyo gukuramo igishoro. Ntabwo ari igishoro kugira ngo nanjye amubwira ngo muzagabane. Nawe dore ko abakomisiyoneri batukwa nta mukomisiyoneri uzongera gutukwa ntabwo uzongera gutuka abakomisiyoneri. Nanjye mbe komisiyoneri wanjye. Nuvuga ngo rero niba ayabo niba hari amadolari 100 ntabwo musa menshi ankubitaya 40 30 amadolari 100 ni 170. Ubwo ni ukuvuga ngo murapasura 175 akamereza yanjye 30. Shaho kanyombya ndi. Asigaye ugafata amafaranga ukayajyana ukarangura inkweto. Azaba yaje. Wayamuhase. Oya ahubwo ikibazo wayama. Kuko abantu benshi murabe mwumva. Nagasambu uzayama. Nayamuha nanjye bayamaye ariko nuko nzi ko ntayo nabona kuko urumva wihebye se. Nuko bari gihe nshyira nimero nta n'umuntu uramana nimero. Mutwumva kuri keno. Nuko nta muntu uramana 30. Mutwumva kuri keno. Mukurikire ko iyo nifashanyo iyo kugira ngo irangure inkweto akomeze business. Ariko nabyo byo kwa ngo kugira ngo abe. None rero ikindi shaka kugira ngo by'akarusho bikomeye cyane. Niba hari umuntu wo hirya no hino mu diaspora akaba n'undi wundi wo mu gihugu cyacu akaba azamufasha ndashaka kugira ngo amugure igaraje y'amenyo nako amenyo kuko amenyo nta yarimo na wese yakeneye wasurisi iri ntago ari ryo ntabwo namwereke njye ntabwo namwereke utamwereke ubwo buvumo wowe ndagusabira amenyo ukatashaka kuzana imikino bakubwira ko ari komedi nakubwiye ngo umufashe agure amenyo kuko hari ikintu bita prothèse ziriya prothèse ziba ahantu mu mujyi bajyaga batugurisha amenyo nuko yajyaga agenda akameneka warya igufa akameneka nangwa se waseka gutya bigakomanga akameneka bayagura kuri La Prodenta. None ndasaba ko mumufasha tukagana Kanombe asigaye bakamuha amenyo. Amenyo maze kubabwira ko mu kanwa n'ubuvumo nukugura amenyo yose ibijigo ayimbere ama incisive amakanine byose mu kabyarama n'amamoreri rwose kugerageza. Reka ntabyo nzi. Ngaya yindi imbwa songo yanga. Turebe nawe urayafite? Wapi yaragiye. Asinye nambo. Wishindege. Abo nawe urayakeneye. Nambo. Urayakeneye nyine. By'umugabo. Baje gusabira. Reka ibyo ngibyo reka. Baje gusabira. Mugabo naguzasha ku mugabo se? Nge ngomba kwirera abana banje. Ubu urayitekereje gushaka umugabo? None se ubu ngubu by'abagabo wowe uri kumbwira. Se wowe aragushaka. Nangwa nawe uricuruza. Nta mugabo ashaka arashaka kwirera abana. Nuvuga ko umugabo we hari ubwo atamushaka. Umuntu ashaka kuvuga ko ukunda ntabwo mwabana. Ari uriya mugabo ntacyo amumariye ariko yowe abagabo ubu ngubu ko ari ingeragere. Baraguruka. Baraguruka nk'ingeragere. Njyewe reka njyewe nditonda ntabwo ndi. Oya ntabyo kwitonda de. Ubyara bya mbere. Ubyara bwa mbere waritondaga. Ayiwa. Kagiye kona tona. Ayigamba. None kuki ushaka kurera umwana we wenyine kandi bafite se? Ise yagutwaye iki? Barera ariko turakuzi. Ngenda kuzi 100%. Yewe ngo aritonda we. Kanyombya ko nyawe baramuhayera. Ewe reka. Muramenye batanyumva. Yakubwiye uko bimeze. Yego. Yakubwiye ati reka uyu nguyu reka ntago na wapi nakunda kwiteza. Ese se umwana akina gufasha. Se umwana akina gufasha. Nta kibazo kirimo. Ntacyo. Nta kibazo kirimo. Ntacyo gufasha. Ntacyo karangwa ko nta kibazo kirimo. Aragufasha. Nta kibazo ariko ntabwo amushaka. Azakanyanya ko arimo amukwagiye. Ese ubundi. Urashaka umwana wa gatatu? Ko kuvuga ngo nta kibazo urashaka umwana wa gatatu aramuguha. Oya nawo nshaka. Witeze babiri nawo. Wambaye kasterira se? Njyewe babiri nawo. Reka mbaze ngubaze wabyaye wa kabiri turi kumwe. Twajyanye muri Kongo turi kumwe. None se wambaye sterira kugira ngo twari wa gatatu? Njyewe ibyo nakoresheje ndabizi. Wakoresheje iki? Ndabizi nanjye ndi muganga. Urambisha ndabivuga. Hari aha baravuge. Buretse abivuge. Nabivuge. Hari sterira yaha. Hari urushinge tiko. Nurwaha ku kibuno kap. None ntabwo ari materi ishingiye ahantu henshi. Tiko bakaguhaye amezi 6. Njyewe ntaho baruneye. Wafashe akamezi angahe? Hasi ubundi urabimbariza iki? Abuze Kanyombya ko njyayo. Ashaka gutera wa gatatu. Ari ibanga ryanjye. Niba ari ibanga ryanjye nushaka kubyara wa gatatu n'uwa kane nawe udashoboye kurera bagerekeranye bagusumbe ntacyo bimbwiye. Ndakugira inama ndashaka kugira inama. Ubwo rero icecekere rero genda gake. Sawa. Reka ngende ndyamishe. Reka ngende ndyamishe amabanga yanjye nako n'amabanga yanjye nibyo. Ntacyo ko baguhatira kubyara bite. Simwe ndabizi se ko Kanyombya ubu ngo azagufasha kurera. Ndabaye Kanyombya ni wa muntu ubu mpinga. Ase kuki Kanyombya kuki upinga nyina wambo. Icyo mupingira ni kimwe. No yatangiye avuga ukuri atangiye kubeshya. Yego. Ngo ni amabanga ye. Turashaka amabanga yose asohoka. Twavuze iby'amenyo ntayo ufite ndabivuze. Yego. Ndongeye mbisubiremo. Wese urayafite? Nayakweretse. Angahe? Urambarira amenyo ni wambyaye. Amabwena ari he? Urambarira amenyo ni wambyaye. Iwanyu muvukana amenyo. Amabwena ari he yanyereke. Tangiye kwegera umubebe. Tangira kwegera umubebe. Nta mabwena afite nta. Yamwereke. Amabwena yimwe. Ntongeye kumbaza amabwena. Ntayafite. Ntayafite. Yamwereke. Sibwabwonyo yabushongoye gute? Nta burimo. Okay, ubwo nta burimo. Ntabwo ngusabye ubwo warabutaye rero genda nshakisha amenyo. Ese bana bawe mama we. Ni bakuru barako. Ni barebare cyane. Ni barebare. Bareshya Kanyombya. Areshya nanjye. Hari umwana musumba. N'uwasi naramusumba. Babyara abana bagera mu mezi 8 kugira ngo bajye kubonsa bakazamuka itabure. Bazanye nabo uko mbeshya. Nyinambo sibyo? Cyakanya wibeshya. None mu mezi 8 ntabwo azamuka itabure. Urabeshya. Ntose wamwosaga ute? Baramuteraga yakurushaga n'ibiro. Namwosaga neza. Bazamukaga intebe ndabizi. Ni mwiza. Sinema Kanyombya wagusebye. Niba ari mwiza. Abari kunsebye. Ariko si uramushaka we. Kanyombya bari kunsebye. Washatse wawe. Ibi ngibi bigiye gupfa bitarongoye. None ushaka kumutereta nabibonye. None se ni umusore se? Aracyari umusore. Abi wabo. Reka da. Ariko buriya warahari. Aracyari mu ihenero rya nyina ngo ndamuzi. Yewe. Kanyombya mufite ko yewe. Ntabwo ari we. Ndavuga wowe. Aravuga wowe. Uracyari umusore. Nta n'ubusore ahubwo aracyari mu ihenero rya nyina. Oya. Kanyo reka nkubwire. Aracyari muri beso. Uyu nguyu burya umuntu w'umuhungu. Urumva? Umuhungu nyine ni umuntu utarashaka umugore. So uvuze ko atarashaka umugore? Ntawe. Ubwo ni umusore nyine ni umuhungu. Ariko ngiye ikibi muzanyanga. Nyumvira uko avuze. Sekaganda. Wowe tugendana niwe nzi ibyawe ariko ibye ntabwo mbizi. Nta mugore agira. Ntabwo nari nabizi. Wowe narakukoreye nakoreye ikintu cyitwa analyse nagukurikiranye cyane. Usanga ukiri mu ihenero hahandi kuzavayo rero. Usaba Imana Nyagasani. Nyina mbogo nagazavayo se? Yavuyeyo kera yarabyaye yabyaye se ntacyo yatarongoye. Yashatse umugabo aramurongora arabyara aramurongora barabana. Yaza akamurongora akagenda. Oya uriya ni nk'igare. Gute se? Aragenda akagaruka. Ese ubundi iby'abagabo ubundi uri kubiza. Kanyombya mugari akomeje kuzana ibintu by'abagabo aragushaka iki? Mu gihe rero ngo bambu warafushye. Fuha yewe. Nakubwiye ko bidashoboka none utangiye kubizana. Abigaruye ate nyina wambu? Nese ko uramufuhira. Ndafuhira ibyo nashaka. Siwumva nawe ari kuri kunshaka. Karaka. Shaka washatse. Karaka. None se kutangiye kundega ngo siwumva ubanza ushaka nawe. Nyina mboga y'umutsari we mukobwa usigaye ku isi. Utarashaka ntabwo wamushaka. Nafashe inzira nkirukanka. Agasigara twebwe n'ibisimba byapfuye se. Nyina abandi bose bakaba barashatse nyina mboga usigaye utarashaka kandi nawe utarashaka. Ngo yafata inzira akagenda. Sha. Sha nafata inzira nkazamuka imisozi nkazagera aho isi iherereye iherera. Aho isi iherera urahazi? Ahantu hitwa muri Horizon. Aho isi iherera urahazi? Ndahazi, ni muri Horizon. Horizon. Ndetse nyina hambo Kanyombya wari umugabo usigaye ku isi. Wamwemera wowe? Kanyombya? Ari umugabo usigaye ku isi utararongorwa. Ese nanjye ntabwo namwemera. Reka reka. Umubiri kuryana ukagirira ari ukaza. Nanjye ntabwo nakwemera. Ese ubundi wowe wakwemera utakwemera? Napfa kukwihereza sha, nakwihemba nta kibazo. Nakubeshya. Abandi bararangije twebwe turasigaye. Ni Adamu nawe base. Nagufata ku ngufu kiba kikaba. Ukamuhana kabisa. None ngaho kamwe. Kamwe kandi abantu batari bashira. Uramenya umeze nka Satani. Satani niwe wayoheje Yesu. Ngo dore uriya musozi yose. Kanyombya mu buzima busanzwe tu. Kanyombya mu buzima busanzwe ngiye mukundira ko aramenya nk'ubu akampamagara akandangira akazi nkajya gukora. Kandi Kanyombya we nawe wanjyanye muri filime ndabimushimira. Buriya bwa mbere Kanyombya wakujyanye? Ni Kanyombya wanjyanye. Ni Kanyombya wanjyanye muri filime. Icyo kintu hari mu mwaka? Tuharyanye mu byarira. Si 2001, 2002, 2003, 2002. 2002. Icyo gihe ufite imyaka ingahe? Twakinnye iriya ntuzarana kubaho. Icyo sociale. Ngiye ndi mukuru. Sike sociale. Ntabwo nibuka ko ndi mukuru ngiye. Niko si imyaka sike sociale. Sike sociale ngiye nayikinyemo. Sinakinye muri aya hanira kubaho se. Kandi mwarabanje ngo masugisi muri sandali. Ni hari Kanuma kibaho. Ubwo niharanira kubaho. Ni 2000 na kangahe? 2003. Na gatatu. Ufite imyaka ingahe? Ntabwo mbyibuka. Kuri mukuru. Nzi ko ari 2002. 2003, 2003, 2005 ugira ngo. Igihe wakinaga filime? Timwese ariko ngende umwe. Nze ninjiye muri filime ari mukuru. Uyu yari yiwe niwe wari superviseur w'abagore bose muri mu ruganda munuza muri company ikawa. Muri Rwandex. Kanyombya icyo gihe nta ruswa y'igitsina yakwatse. Ako nawe ukunda igitsina. Igihe wahereye ukivuga ubundi wakireka. Buriya ni nk'icya nyina wabo. Igihe wahereye ukivuga wakireka. Ariko ntabwo usoma ibyo bivuna muheto byawe se. Nikoreka maze nkubaze. Icyo kivuna muheto cya nyina wabo arakize na kweli. Ubundi wakireka. Buriya aragikunda. Twagiye mu bindi. Ruswa y'igitsina ivugwa muri sinema muri rusange. Iki? Ruswa y'igitsina ntabwo ujya wumva bayivuga muri sinema ngo irimo. Naguhaye akazi se naguhaye iki? Yewe ndaba kiraka kwitwa n'inkuba. Wakwibatiye akazi none ubu ko muhaye ikiraka. Yego araza ambwira ati mpereza igitsina cye yagihaye. Igitsina yakirangiye. Haranira kubaho ni yambira warukinnyemo. Ndashaka kubwira ko igitsina yagihaye uriya mugabo. Yego. Yaharaniye kubaho nyine. Ariko se. Yaharaniye kubaho. Haranira kubaho ni filime. Urambuzaho ibitsina byiwe filime ya mbere nakinnye na zirara zishya. Yego. N'izindi nyamara. N'izindi. None ntabwo wanyuze muri Kanyoni. Kandi bimubwiye. Hari n'indi. None se wanjye ntiwigeze ukina? Yitwa iyihe? Abagore baragowe. Abagore baragowe. Iyo se? Sinzibuka. Ntasi narakinnye. Ariko rero biragaragara ko ukiri umuregenda n'ubu uracyakina filime. Ntabwo ari kuvuga ko byashize. Ariko rero nk'ubu ngubu ejo natangiye gukina yitwa Ikinyoma cy'urugo series. Ariko izasohoka kuwa gatanu ntabwo izasohoka. Irimo bande? Ni bashyashya barimo. Niwe muregende wa mbere urimo. Gusa warumbaje Kanyombya mukundira iki? Mubwiye icyo kintu cya mbere na mbere Kanyombya niwe wanjyanye muri filime. Yego, nicyo kintu mubyemere mubimenye mu byanjye mu binyomoze nibyo. Kanyombya agira umutima mwiza. Kanyombya ntukamubone gutya. Ureke imbwa zinsebya ni n'abadutuka. Oya, Kanyombya niko yimereye ubu. Tekereza imbwa ikajya aho ikagutuka ikagusebya ikagenda ikavuga nk'umuntu uvuga ngo Kanyombya ni umusinzi ngo ni umusinzi wambwa we wigeze ugura inzoga. Yaramuguriye se? Waranguriye? Dore kwasa. Ariko ajya ababwira. Kanyombya filime mo gukina. Ndimo gukina. Kumaze ari wenyine. Oya ni bashyashya. Ni bashyashya ntabwo. Ni wenyine urimo. Niwe muri legend gusa. Ariko legend bayivuga iki mu Kinyarwanda? Nyine abantu nyine nge barumva ari nk'abantu bamenyereye nyine gukina. B'inzobere. Aba professionnel. Bametirije nyine. Professionnel se bivuze. Professionnel nyine ni umuntu nyine uzi ibintu cyane nyine mbese nk'ibyo ngibyo turi kuvuga nyine umuntu w'inzobere nyine wamenyereye. Professionnel. Ugira ngo yanasomye. Atandukanye n'abahungu. Nyina Mbogo yarasomye n'ugire ngo ni abandi. Warize ugarukira he? Yewe se cyane uko nabyibagiwe ubundi narize nuko. Yibagiwe ko yize. Oya nyine nuko ni kera. Kubimbwa si ukumoka no kubinjiji ntabwo ari ukudasobanukirwa. Ntabwo nabyibagiwe cyane. None se umuntu aravuga ngo yibagiwe ko yize. Hoya. Wowe ushobora kujya hariya ngo nibagiwe ko nari naryamye. Narize. Nuko wenda hari ibyo nibagiwe. Umugoroba nudehera turajya mu buriri. Nangwa turebe televiziyo tujye saa 4 turyame. None nuza kuboneka nka saa 8 ese wigeze uryama ngo nibagiwe ko naryamye. Umva ko urinjije. Oya ngiye ibyo kuvuga. Ubwo wese nyina wambaga injiji. Oya ngiye ibyo kwibagirwa mvuga. Wenda ibyo nize kera hari ibyo nabyibuka. Yego. Wenda ubwo nari mbivuze nabi. Ntabwo wibagiwe ko wize. Hari igihe uvuga ijambo ukarivuga nabi. Yego. Kanyombya nawe agahita yihuta. Agahita yihutira. Akagusamira hejuru. Namusamira hejuru gute? Hejuru musama. Nibagiwe ko nabyaye. Ibintu ni ubugoryi. Se umuntu yakwibagirwa ko yabyaye? Ngo nibagiwe ko nize. Nyine nanjye ndakubwira ati hari igihe uvuga ijambo ukarivuga nabi. Ururimi runyereye. Ukarivuga wenda muri sensitari. Abantu bavuga ibyo bigambo rero babandi bangwa bwa buyoga bwa 150 bwatumye bapfa. Wamenye ko wa muhungu yapfuye. Wa undi muhungu wa Mutama. Mutama ntabwo muzi ko twabanaga za hano Kanzayire. Mutama wambara cravate gasaza k'inzobe kaka yarapfuye di kubera ziriya nzoga. Yasize dondo ubwonko. Oya ninde undebye ninde undongoye ninde ukanze ijipo nibyo ngiye ngo niko bajya bavuga sinzi unyerekeye cyane ubona ari kumwibuka ni ibintu birebire ntabwo arimo kumwibuka ntabwo ndi kumwibuka pe nose na banuza nubazi nabandi abanyagahene kakayoga akayoga mwa nukazi se kadunda umutwe ngako kadunda umutwe.